niba udafite ayo mahirwe yo kuvuka mu baherwe ngo baguhitiremo kuko hari ibyo ugomba kuza kumanaginga nyuma yawo, uwo muntu wari we wese udahagaze mu nzozi zawe wimuha uburenganzira bwo kuguhitiramo. Reka nkubwire, buri kintu cyose kigira intangiriro. Emera kuba umugaragu w'uwageze ku byo ushaka kuba byo, uzamwigiraho. Nabona ufite ubwenge bwamugeza nk'aho yageze, niba nawe koko ari umunyabwenge azagufasha kubigeraho, kuko nanone ifo kumenya ubwenge. Bibiliya nivuga ngo umenye ubwenge nk'ubw'inzoka. Hari umukoresha muzakorana n'umwereka ko umurusha ubwenge ahita kwirukana. Menya kwicisha bugufi, ubanze umurahureho ubwenge ukeneye, umurahureho experience, nurangiza nawe ugenda ushinga ibyawe. Hari ikintu nabonye mu buzima mbayeho ku isi, si abana b'abakire bakunze kurangiza babaye abakire. Batwebwe abana b'abafonkisiyoneri biragoye cyane ngo turenge umutaro, ariko abana b'ababonye b'iwacu, abana b'abashumba b'iwacu, abana b'abazamu b'iwacu, abo bana uyu munsi nibo batunze indege. Abo bana nibo ba manager w'amanteroprise manini cyane. Abo bana nibo ba data bushu uyu munsi dukorera. Urashaka kuzagira shobuja cyangwa urashaka kuzaba shebuja w'abantu? Subiza muri comment. Ntibibagirwe gukora like, ntibibagirwe gukora subscribe, cyane cyane ntibibagirwe gukora partage, kuko hari abana benshi bakeneye kumva iyi content. Abana bo kwa nyokorome, abana b'abaturanyi, abana bawe cyangwa se nawe ubwawe. Nongeye kubasuhuza no ku Ruhimbi podcast. Njyewe ndi Musamangara. Mu Kinyarwanda hari ijambo bajya bakoresha ngo u Rwanda rw'ejo. Ufite amahirwe yose imbere yawe yo kubaka ubuzima bwawe ukaba umugabo utavugirwamo, ufite n'ubushobozi bwose bwo kuregeza ukabimbwa buri muntu wese akajya gusuzugura. Bishaka kuvuga ngo ejo hazaza hawe hari ukuntu wica ukabona haraboshye, ukabona ntago uhabona neza. Mwebwe mufite deja intumbero y'icyo mushaka kuba cyo. Mugifite imyaka 10, 15, 20 bakuriye ingofero. Reka no mwebwe babwire musigaye. Ufite imyaka 20, ufite papa ufite imyaka 60 cyangwa 70 cyangwa 40 simbizi, arimo araguhitiramo amashuri ugomba kwiga, arimo araguhitiramo umugore uzarongora, arimo araguhitiramo ikintu cyaricyo cyose. Ariko reka nkwibutse ikintu kimwe. Muri ubu buzima haba abantu babiri. Habaho abana b'ibwami, abaherwe, abakire. Bari abana nta mahitamo bagira mu buzima, kuko bari abana avuka iwabo bafite amakamyo 50 agomba kuzaza kumanaginga. Avuka bafite uruganda, avuka bafite business zitandukanye ari ugomba kuzasimbura se. Avuka ari umwana w'umukoloneli, w'umugenerali, avuka ari umwana w'umucuruzi urenze, avuka ari umwana w'umunyapolitike. Uriya mwana ari obligé gukora ibyo se yamuhitiyemo, kuko narangiza kwitegura isaza ahita amufata bimujyanemo. Ese we mwene ingofero, iwanyu mucuruza peteroli ku ikoroboyi, iwanyu mucuruza umuceri ku kiro, urambwira ko so agutegurira iki? Kuzaza gucuruza nawe umuceri ku kiro? No. Iyo destiny ihakane. Ntago ari amakosa papa wawe afite kuba ari ubwo buzima bayemo. Ntago ari amakosa mama wawe afite kuba ari ubwo buzima bayemo. Yakugiriye neza arakubyara, kuko hari benshi bangana nawe babonye ubuzima bubariye nkuko nguko bw'ababyeyi bawe bumeze, bahitamo gukuramo izo nda. Abo bana ntibabaho, ariko we waravutse. Shimira ababyeyi bawe. Nyuma yaho biragusaba ngo ufate icyemezo nk'umuntu w'umugabo. Biragusaba ngo urebe mu bintu isi itunze, mu bintu isi ikora, wowe bibona he? Ndakubwiza ukuri ko uriya mugabo Trump yavutse nkawe biologiquement parlant. Uriya mugabo Putin yavutse nkawe biologiquement parlant. Ndetse Trump niwe bavuga ko yavutse mu muryango ukize, kuko we ise yari afite quand même business yo kubaka amazu. Trump ahageze mu myaka za 80-90 ahindura iyo business ya se, yari aka business karaho kameze neza ariko katari mu rwego rw'igitangaza. Trump ahera ku byo se yakoze abigira ibirenze. Uyu munsi niwe president wa Amerika. Ariko nureba Putin bazakubwira ko ari umwana wagiye kwishakira ukuntu yinjira muri KGB, bakwereka ukuntu yagiye ashakisha biraho hirya no hino, akaza kuba meya, akaza kugira ubwo abacuruzi bari bafite ubuyobozi bukomeye mu Burusiya bamugirira icyizere perezida wabo muri iyo periode yararwaye, baribeshya bamugira perezida gutya. Ariko uyu munsi arabazengereje. Ibi ndi kubikubwizanya umujinya w'urukundo. Uri capable gufata destiny yawe nonaha ukayitrasa ukayishyira mu biganza. Uracyari muri segonderi, va mw'ubu buyobe. Fata telefone yawe ugira ibintu yibuza kugikwereka. Ba bantu bakohereza ubu video busekeje bw'ubugoryi ubakatire.
uba bloke niba ngombwa. Niba ufite imyaka 15 ushaka kuba umujenerali mu myaka 15 iri imbere, ku myaka yawe 30 uri mu Rwanda cyangwa uri mu kindi gihugu, witigiye shaka umusirikare hafi aho ngaho, umugisha inama, umubaza ukuntu umuntu agera ku ipeta nk'iyo ngiyo. Kandi burya abantu bafite amapeta manini ntibirata. Nukuri kose nabona umwana muto ufite ubushakira kugira inama. Urashaka gutwara indege, bigambirire ubaze ukuntu umuntu utwara indege inzira anyuramo, iryo shuri ugenda uryige. Urashaka kuba umucuruzi, genda utangire ucuruze umuneke ku muhanda, polisi kwirukanyeho 2-3 bizageraho noneho ubasha kujya gusaba credit muri banki cyangwa se ushake ahandi hantu ukura umutahe. Ibyo ngibyo uzazi tubiganira privé, nzakubwira ukuntu bigenza. Ugenda utangira ku business ku myaka 15, uragira imyaka 30 ari wowe isi yose hanzeho amaso. Urashaka kuba mwarimu, urashaka kuba umucamanza, urashaka kuba depite. Umva petit frère, ndeba mu maso. Ibi ndi kukubwira iyo ngira amahirwe mfite imyaka 15 nkagwa ku kavideo nkaka ngaka, cyase nkabona umuntu bimbwira, uyu munsi mba ndenzi. Niba udafite ayo mahirwe yo kuvuka mu baherwe ngo baguhitiremo kuko hari ibyo ugomba kuza kumanaginga nyuma yawo, uwo mubyeyi wawe w'umwinformaticien, uwo mubyeyi wawe w'umuvuzi, w'umu-infirmier, uwo mubyeyi wawe w'umushoferi w'ikamyo, uwo mubyeyi wawe w'umuserveri muri restaurant, wimuha amahitamo yo kuguhitiramo. Uwo mwarimu wawe wimuha amahitamo yo kuguhitiramo. Uwo pasiteri wawe, uwo mucuti wawe, uwo muntu wari we wese udahagaze mu nzozi zawe, wimuha uburenganzira bwo kuguhitiramo. Warubizi ko ushobora kumva iyi video? Reka nkubwire, njyewe ndi umwana navutse ahantu mu giturage, ariko nagiraga fascination y'ikirere. Nakundaga kureba inyenyeri, nkareba ukwezi, nkibaza bira bintu ukuntu bibayeho, nkibaza ahantu bifashe. Iyo nza kubona aka video nkaka ngaka, nari kwiga astronomy. Uyu munsi mba n'umu astronaute w'umunyarwanda. Byonyine u Rwanda rero rufite ishema ry'uko rifite umwana w'umu astronaute. Ariko bampitiyemo ako kajinya, niko ndashaka ko nawe uzagira. Nari umwana w'umucamanza. Bishoboke ko iwacu bashaka ko nzavamo umucamanza, dore ko mfite n'akarimi karekare. Bishoboke ko nari kuvamo umucamanza mwiza, ariko ayo yari amahitamo ya data, si yari amahitamo yanjye. Kandi umucamanza si umuherwe. Iyo mvuka iwacu ari twebwe dufite uruganda rukora amabati, n'urugero amabati ni ikintu umunyarwanda wese akeneye, nari kwiga kuba manager w'urwo ruganda. N'iwacu ntago bari kumpa amahitamo. Ariko se wowe iso akubura muri urwo ruganda, aguhitiyemo kwiga comptabilité kugira ngo uzaze kuba comptable muri urwo ruganda, ese nibyo ushaka? Ababyeyi bawe, abarizi bawe, ndavuga ba mwarimu n'abigisha mu itorero, mu madini n'ahandi, ni ibikoresha Imana yashyizeho kugira ngo bagufashe kubaho no gukura no kwinjira muri destiny yawe. Ariko hari icyo Imana yakuremeye. Ufite impamvu baye hano ku isi, iyo mpamvu kandi urayizi. Take your time. Reba twatuntu ukunda guhugiramo, ukunda kubura aho uri gushushanya, ukunda kubura aho uri gukina ruhago kandi ugatsinda abantu bakumirwa. Uri nkanjye ukunda kurangarira ikirere, ukumva wifuza kumenya uko izuba aho riteretse. Uri umuntu ukunda gufasha abandi, urumva ukeneye amafaranga menshi, wifuza kuba rwiyemezamirimo. Bikakubwira buri kintu cyose kigira intangiriro. Emera kuba umugaragu wageze ku byo ushaka kuba byo, uzamwigiraho ari shobuja. Nabona ufite ubwenge bwamugeza nkaho yageze, niba nawe koko ari umunyabwenge, azagufasha kubigeraho. Kuko nanone ifo kumenya ubwenge, Bibiliya nivuga ngo umenye ubwenge nk'ubw'inzoka. Hari umukoresha muzakorana n'umwereka ko umurusha ubwenge ahita kwirukana. Menya kwicisha bugufi, ubanza umurahureho ubwenge ukeneye, umurahureho experience, nurangiza nawe ugenda ushinga ibyawe. Hari ikintu nabonye mu buzima mbayeho ku isi, si abana b'abakire bakunze kurangiza babaye abakire, ahubwo ni ba bana bafite umujinya w'ubuzima bubi. Ni ba bana bafashe icyemezo, bakiha icyerekezo, bakavuga ngo tuzabigeraho.
batwebwe abana b'abafonkisiyoneri biragoye cyane ngo turenge umutaro, ariko abana b'ababonye b'iwacu, abana b'abashumba b'iwacu, abana b'abazamu b'iwacu, b'abana bazaga iwacu kureba ukuntu abantu banywa icyayi mu gitondo cy'amata bakayashyiraho n'umukati urimo konfitire, abo bana uyu munsi nibo batunze indege, abo bana nibo ba manager w'amaentreprise manini cyane, abo bana nibo ba data bush uyu munsi dukorera. Urashaka kuzagira shobuja cyangwa urashaka kuzaba shebuja w'abantu? Subiza muri comment. Wibagirwe gukora like niba iyi content yakunejeje, ntibagirwe gukora subscribe kugira izindi staff zose nzajya nshyiraho ujye uzibonera igihe, cyane cyane ntibagirwe gukora partage kuko hari abana benshi bakeneye kumva iyi content, abana bo kwa nyokorome, abana b'abaturanyi, abana bawe cyangwa se nawe ubwawe. Kandi nubigeraho uzazumbwira ko iyi video yatumye uhindura amatwara cyangwa se kibuze kuri ku nzira ihindura amatwara, uze utanga ubuhamya. Merci beaucoup, à la prochaine fois. Peace.